Aho rero uribeshya. Reka kumva ko wowe hari izindi mbaraga ufite zabasha kurwanya umwuka wo mu gisekuru ukomokamo. Nyirasenge abwira Rwema ati: "Wanteze amatwi?" "Nakumvise, mubyeyi. None se nanjye nakubaza?" Ati: "Mbaza." "Data ko yambyaye, akandera, akankuza, ntavuka muri icyo gisekuru? Ese urugo rwe ko rwakomeye, rukaba rugeze magingo aya rutahuhwa n'umuyaga?" Nyirasenge ati: "Wowe iso hari ibyo aguhisha. Buriya nawe yubakiye ku mucanga, urugo rwe rurara rushya, bwacya rukazima. Hari byinshi aba yaguhishe, aba yanze kukubwira. Ariko njyewe kubwo nkukunda, mwana wanjye, niyo mpamvu nifuje gusasa inzobe nkakubwira byose, nkakumenera amabanga y'aho uvuka cyangwa ukomoka." Rwema ati: "Shangazi, uravuze ngo urankunda?" "Ndagukunda." "Unkunda kuruta data wambyaye, akankura mu mutana we, akandera, nkaba ngeze uwo ndi ubu ngubu? Koko urukundo data nkunda, urwawe rurusha agaciro urwa data? Ntabwo urukundo nkukunda ruruta urwa so agaciro, ariko nanjye ndagukunda, mwana wanjye. Ese ibi nkubwiye so yigeze abikubwira? Ntabwo ari abinganiriza, ariko mbona ko, cyangwa se ntekereje ko imbere gato yari kuzabinganiriza, kuko burya umugabo ntabyara undi, bava inda imwe. None se shanga, nkubaze?" Ati: "Mbaza, mwana wanjye." "Harya ubyaye kangahe?" "Mbyaye imbyaro 7." "Urugo rwawe rumaze imyaka ingahe urwubatse?" "Maze imyaka 28 nubatse." "None se shanga, wowe ntukomoka muri icyo gisekuru?" "Nicyo nkomokamo." "Kubera iki se wowe utasenya urugo ngo iyo myuka mibi, nk'uko ubivuga, y'igisekuru ibe yagusenyera, cyangwa se ibe itatuma wakubaka?" "Mwana wanjye, buriya ureba nanjye ndara hejuru y'itanura ry'umuriro. Umutima wanjye wuzuyemo ibyuma, intimba n'agahinda, amacumu n'inzembe n'ibikwasi n'inshinge. Buriya ari ibishoboka nkafungura umutima wanjye ukawurebamo, agahinda kakwica. Nshinjagira shira, ni ukubura uko ngira, nanjye nakabaye narasenye. Intandaro ya byose, mubyeyi, ni iyo myuka mibi, ni izo mbaraga zo mu gisekuru. Nta bindi, ni ibyo. Ariko hagati aho hari n'inshuti ngira zindi ku ruhande, nazo mbona zitari nziza." "Ntega amatwi unyumve, shangazi wanjye. Nakumvise nanjye, reka nkubwire. Mu by'ukuri ibyo wambwiye byose."